Yoroheje umukino desemita niki wabwiye abahungu bawe kugira ngo barusheho kuba tremordan imbere y'izamu baza no kubona igitego ya urakoze ngira ngo turishimye ko tubonye amanota atatu ntago mubyukora amanota muri iki gihe ntago byoroshye kuyabona turishimye rero mbere na mbere ariko nkuko wari ubivuze ahubwo kugira aho byo match tworohera ahubwo yadukomereye kurushaho yadukomereye kurushaho kuko ngira ngo twizeye ko biri byose biri bugende neza ariko tutabishizemo imbaraga ngira ngo niyo mpamvu twaje tunarata n'uburyo bwinshi nyuma y'iyo karita y'umutuku hari uburyo bwinshi twarase presence mbere y'izamu ntabwo yari ihagije iyo nyota yabaye nk'aho icitse nyuma y'iyo karita y'umutuku kandi siko byakagombye ubundi ngira ngo yakubye ko byatugerekeye neza muri mita ya mbere tukongezamo n'ibitego ariko twabiganiriyeho muri vestiaire tuvugana ko nanone niho dutekereza ko byoroshye ahubwo aribwo bikomeye kurushaho kubera ko ekipe ubu ngubu nta kiramira igiye gukina yisanzuye ishaka uburyo yakwishyura kandi namukura navuga ko nayishimira kuba yakiri umukino mwiza nubwo bwigo sitari yuzuye ariko yagiye itanga akazi mu bihe bimwe na bimwe ku buryo ngira ngo match tatworoheye nk'uko twayikekaga ariko nanone nashimira abasore uburyo bakomeje gusunika ntabwo biba byoroshye ngira ngo ni ibintu bibaho henshi cyane iyo ekipe imaze kubona ikarita y'umutuku aho kugira ngo ijye hasi irazamuka ahubwo hanyuma yari yatsinze ikumva ko akazi kagiye koroha ahubwo kagakomera kurushaho ngira ngo rero byatugoye cyane ariko turashimira abasore uburyo bakomeje kwitwara no kugera ku ntsinzi coach ni clean sheet bidahari biherutse muri ekipe ya polisi kuko umaze kwinjiza ibitego ubu bibaye 8-4 hahindutse iki kuri ekipe muri rusange hanyuma bijyane n'abakinnyi bawe n'ubushize esbon yagaragaje ko ikibazo yagize mu kuguru uyu munsi na evode birabaye management iraza kugenda gute nubwo nda mureba ngo arisukwadiza nk'ari ngari ya urakoze esbon ntago yagize ikibazo gikomeye cyane ahubwo twamukuyemo kugira ngo twongere imbaraga cyane cyane pasi yaduhe izo mbaraga zindi kwezbone asanga nkaho bamaze kumukoramo yaramaze kunanirwa ngira ngo byasaba ko tongeramo pasi nawe akadufasha gukina ndetse no kugefana neza no kujya imbere neza ariko evodwe yababaye birumvikana biranagaragara ko yahisavamo ariko ngira ngo ni gutegereza raporo z'abaganga cyangwa se niba bukorerwe MRI test kugira ngo turebe niba mu ivi nta kibazo yagize ariko we yababaye biragaragara ariko hesboni we ngira ngo ntabwo ari cyane dushobora kuzamura ikivera kuri match ikurikiye kutinjizwa ibitego kuri polisi hahindutse igikoje ya kutinjizwa ibitego birumvikana iyo ufite atake nziza iyo ufite abakinnyi beza bashobora kugumana umupira mu gihe kirekire mu kibuga cya adversaire ngira ngo birafasha cyane ko icyo gihe defense iraruhuka ntabwo ikora amakosa menshi ngira ngo rero abakinnyi turabafite Savio Muhajiri Evod ba Dani ba Didier bashobora kudufasha byibuze gutuma umupira usirikira mu gice cya adversaire ibyo rero nibyo biduha umutekano kurushaho ngira ngo ntabwo biraba byiza nanone ko tubyifuza gusa aho bigeze umuntu yavuga ko hari ikimaze gukorwa mutoza ni intsinzi ya kabiri ikurikiranya ubwo mwatsinze gasitomero yaherutse n'uyu munsi mwatsinze mukora ni iki mugiye gukora kugira ngo mugerageze kuba mwakorana n'iyi mikino myinshi kugira ngo munagere kuri tebo amakipe ari imbere yanyu ya iyo rani birumvikana turayikeneye twigeze kuyigira tumaze gutsinda Bugesera twagize ngira ngo rani nk'imikino nk'itanu tudatsindwa ariko nyuma yaho tukoza kongera gushita kubera ibibazo by'imvune ndetse na efekitifu yasa nk'aho idahagije ngira ngo ni ukomeza kuganira n'abasore tukumva ko insinzi ishobora kuzanira izindi nsinzi kimwe nanone nuko nanone gutsindwa bishobora kuzanira izindi nsinzwi ngira ngo rero ni kesi yo kubitekerezaho tukabyishyiramo tukabyitegura mu mitekerezo yacu mu mutwe mu mikinire ndetse twageza no kwishyira mu bikorwa kuko nibyo bizaduha mu by'ukuri gukomeza kwitwara neza dukomeje gutsinda ni byiza kurushaho ndacyafite icyizere cy'igikombe ibyo ngibyo twabiharira igihe kizivugira ntabwo ari njye utanga ibikombe ariko tuzaba nitukomeza kwitwara neza ubwo tuzakivuga murakoze cyane